urupfu nicyo kibi kiruta ibindi, urupfu nicyo kibi kiruta ibindi, ariko rutubera inzira, inzira igana icyiza kiruta ibindi. Haleluya, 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 haleluya. Iyo ndirimbo ntabwo dushobora kuyibagirwa, iyo ndirimbo ya mutagatifu Kizito. Umuntu dukunda cyane, umuntu ukunzwe cyane, haba ku isi haba no mu ijuru, ntabwo dushobora kumwibagirwa. Bene data, narangije gusenga, ariko reka nongereho, Mana ndakwihaye, Mana turakwihaye, haleluya. Ubwo tusenga, ubwo tuvugana nawe, ukore mu mitima y'Abanyarwanda, ukore mu gihugu cyacu, watwijeje ibitangaza kandi turabizi yuko bizaba bidatinze mu izina rya Yesu. Banyarwanda, Banyarwanda kazinje kubasuhuza muri iki gihe, amatariki atari amatariki meza mu gihugu cyacu, mu gihugu cyo mu Rwanda. Ubwo twibuka imyaka 28 ubwicanyi bukabije kurushaho, dore ko bwari bwaratangiye. Ubwo twibuka imyaka 28 indege ya Perezida Habyarimana ihanuwe, Abanyarwanda benshi bakicwa muri iryo joro no mu minsi yakurikiyeho no mu myaka ikurikiyeho, kugeza magingo aya ngaya. Uzi Abanyarwanda baraye bishwe, uzi Abanyarwanda baraye bafashe imihoro bagatema, inkota bakazibatera, amafoto abari gucicikana mu isi yo mu mwuka. Abanyarwanda benshi bicwa, Abanyarwanda benshi bagirirwa nabi kugeza na n'uyu munsi. Noneho abantu bakicara bakavuga bati reka twizihize, reka twizihize kwibuka, reka tujye mu cyunamo. Oya, nibabanze bahere muri abo ngabo baraye bishe, mu bari kwicwa muri aka kanya. Ni ibintu bibabaje cyane. Imana idufitiye imigambi, Imana ifitiye Abanyarwanda imigambi ikomeye, imigambi idakuka. Perezida u Rwanda rukeneye ni perezida urinda ubuzima bwa buri muntu wese. Nta gihugu na kimwe ku isi y'abazima gikeneye kugira perezida utazi kurinda abaturage. Abantu barapfa umusubizo, abantu baricwa amanywa nijoro. Turabizi amafoto atugeraho, amafoto agera ku isi yose mu gihe gikwiye. Tuzakora za library ngira ngo nta nubwo tuzabona abantu benshi bo gukora filime zakorwa, ariko Imana ishimwe kuko biri mu ijuru. Ikintu Imana yavuganye nanjye, yavuze ko izaduha perezida uzi kurinda abaturage, perezida mwiza utamena amaraso, perezida mwiza ukunda abaturage bose, atarebye amazuru, atarebye ngo wowe ngo uri umuhutu, uri umututsi, uri umutwa, uri iki. Ntabwo uyu munsi ntinde, ariko hari ibitekerezo numva Imana yanshyize ku mutima, hari n'ijambo yaduhaye ubwo twasengaga muri iki gitondo. Ejo ku itariki nakose ejo hashize ku itariki 6 z'ukwezi kwa 4, Abarundi mu gihugu cy'u Burundi, Abarundi mu Bubiligi, Abarundi muri buri gihugu cyose kuri ambasade, tariki 6 z'ukwa 4, Abarundi aho bari hose
bajya mu cyunamo, bajya mu kwibuka perezida wabo warashwe na Kagame n'inkotanyi. Ibyo ngibyo si njye wabyihimbiye, ibyo biravugwa birazwi, n'Imana irazi uwabikoze. Icyangombwa si icyo Abafaransa bagukoreye bafunga dosiye, ntabwo icyangombwa ari cyo Abanyamerika bakoze bakubwira bati iyi dosiye ntabwo tuzongera kuyumva. Uzi ikintu cyangombwa? Ikintu cyangombwa ni uko Imana izi uwarashe, uwatanze itegeko ryo kurasa Kayumba Nyamwasa muri iki gitondo. Yari ari kuvuga ati njyewe ndamuzi, I was in the position to know, yego ni Kagame. Ubwo rero ariko ku isi amadosiye yarafunzwe, amadosiye yarafunzwe, ariko amadosiye arafunguye mu ijuru, kandi mu gihe gikwiye ayo madosiye azavutswa, n'abanyira gukora ayo marorerwa bazakurikiranwa. Icyo nababwiraga, Uburundi, ambasade z'Uburundi ahantu hose, bajye mu cyunamo bibuka perezida wabo waguye mu ndege yari mu gihugu cyo mu Rwanda ari kumwe na perezida Habyarimana. Abarundi bafite umutima wa kimuntu, Abarundi baracyafite umutima wa kimuntu utera, ariko Abanyarwanda bari imbere mu gihugu byagenze bite? Baba baributse uwo perezida, reka tuvuge yuko batanamurashe, reka tuvuge ko niyo ndege batayihanuye, yabaye batarayihanuye bagombye kujya bamwibuka. Igituma batamwibuka ni uko umutima ubashinja, wo mbega ukuri, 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 kuri Imana, kure, kure, kugende guteme ikinyoma, kugikure mu mitima y'Abanyarwanda. Kuki mutibuka perezida Habyarimana? Reka tuvuge ko yari n'umudigitateri, reka tuvuge ko wenda yari na mubi. Kuki mutibuka yuko yahanuwe niba mutarabikoze? Imana rero iti nzu wabikoze, kandi uwabikoze azabiryozwa. Imana iti uyu ni umwaka w'ukuri. Ejo nari ndi kureba ku isi n'ijuru televiziyo, bafashe abana ba Habyarimana, ntabwo ari ejo n'ejo hashize. Abana ba Habyarimana bose babaha ijambo, batanga ubuhamya, baranibuka, bibuka Habyarimana, bibuka abandi bose bari bari kumwe. Ndavuga nti ariko se guverinoma yo mu buhungiro koko iruse guverinoma yitwa ko ari guverinoma y'Abanyarwanda? Abanyarwanda rero n'abenshi bari mu gihugu bazi ukuri, 90% bari mu gihugu kurenze bazi ukuri, kuko ntabwo ari bigoryi. Niba umuntu atibukwa kandi yari umukuru w'igihugu, ikibyihishe inyuma niki? Kuki Abarundi bizihiza uwo munsi? Kuki Abarundi bishyira hamwe bakibuka uwo muntu wapfuye? Guverinoma Abanyarwanda bakeneye ni guverinoma yibuka abantu bose, barimo n'abandi bari kwica ubu ngubu kuko ari kubikora. Mana we, urabizi byose, ntuhumbye, ntureke kwibuka Abanyarwanda. Reka mbabwire ukuri kwatangiye kugaragara. Uzi ko biriya bintu bimaze kuba imyaka, yabaye imyaka myinshi, abana ba Habyarimana, umugore wa Habyarimana ntibabe banakwibukwa, ntibabe banavugwa. Ubu ngubu bari kuvuga, kandi bafite abana bahanga, buretse murebe nibinjira muri politiki, isi zatitire. Reka tujye ku ijambo Imana yaduhaye muri iki gitondo. Twari turi gusenga, tubyuka mu gicuku mu ijoro tugasenga, abandi bakarwari gusenga. Banyarwanda, Banyarwanda kazaho muri mu gihugu cyangwa imbere, ndababwiye gutabarwa kwanyu biraje, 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 biraje vuba. Ntabwo dusenga Imana yapfuye, ntabwo dusenga ikigirwamana. Imana dusenga ni Imana ikora. Kandi uyu munsi turajya mu bisabisho twakoze
ubwo twasengaga muri iki gitondo hari umuntu Imana yavugiyemo uyu munsi imuha Yesaya 51 niyo nje kubaha hanyuma tugasenga hanyuma nkabasezeraho mwabakurikirana gukiranuka mwe mugashaka Uwiteka nimunyumve murebe igitare mwasatuwemo n'urwobo rw'inganzo mwacukuwemo nimumenya abo muri bo nimumwibuka abo muri bo nimurebe Aburahamu sogokuruza na Sara wababyaye Aburahamu na Sara bari ingumba bakeneye igitangaza imyaka n'imyaka erega ibintu by'Imana birakoreka ariko tugomba kwihangana imyaka n'imyaka irenze wenda na 60 irashira Aburahamu na Sara nta mwana bari babyara uwo niwe muturukaho wa wundi papa wo kwizera wo kwiringira wa wundi wagendanye n'Imana Imana ikamukorera ibitangaza Imana yakoreye ibitangaza Aburahamu ikamuha urubyaro Sara arengeje imyaka 80 wari urabyumva umukecuru urengeje imyaka 80 Imana imuha umwana mwiza cyane haleluya umwana imuha Imana imuha umwana mwiza cyane witwa Yesaka Isaac ngo Aburahamu ni mu murebe kuko bwa Aburahamu yari akiri umwe naramuhamagaye kandi muhumugisha ndamugwiza mukorera ibitangaza Imana ya Aburahamu niyo mana yawe munyarwanda munyarwanda kazi ahuri hose ibigirwa mana bijugunye ku ruhande urebe Imana nyamana kuko igiye guhaguruka ikorera abanyarwanda igitangaza Uwiteka ahumurije Siyoni Uwiteka ahumurije abanyarwanda n'imyanya yaho yose yabaye imyirare arayihumurije ubutayu bwaho abuhinduye nka Edeni n'ikidaturwa cyaho akigize nka yangobyi y'Uwiteka muri yo hazaba umunezero n'ibyishimo n'impundu n'amajwi y'indirimbo amajwi y'indirimbo azabaho bene Data ubwoko bw'Imana ubwoko bwanjye nimunyumve shanga ryanjye banyarwanda banyarwanda kazi mu ntegera amatwi kuko arije itegeko rizaturukaho kandi nzashyiraho amategeko yanjye nzashyiraho amategeko yanjye amategeko yo gukiranuka aho umucyo uvira amahanga gukiranuka kwanjye kuri hafi gutabara kwanjye ku banyarwanda kuri hafi nimwihangane nimwihangane mana babandi bari hafi kumva babandi bari hafi ku rupfu ndagusabye ngo bagenderere ndagusabye ngo babe hafi ndagusabye ngo ntiwemere ko bapfa batabonye amasezerano bakomeze batunge bakize bagaburire agakiza kanjye karasohotse amaboko yanjye azakira amahanga imanza ibirwa bizategereza kandi ukoko kwanjye niko baziringira ntabwo twiringiye umwana w'umuntu twiringiye Uwiteka intambara niye azayirangiza Nimwubura amaso yanyu murebe ijuru nimwubura amaso yanyu murebe ijuru nimujye kumavi musenge murebe no kwisi hasi ijuru rizatamuruka ijuru rizatamuruka Imana ibasekere ibikorwa by'Imana bikorwe bikoreho ibikorwa bya Satani byimitswe mu Rwanda ijuru rizatamuruka nk'umwotsi n'isi izasaza nk'umwambaro n'abayirimo bazapfa nk'isazi ariko agakiza kanjye kazaguma Uwiteka ryose
kandi gukiranuka kwanjye ntikuzakuka. Kandi gukiranuka kwanjye ntikuzakuka. Nimunyumve yemwe abazi gukiranuka, ishyanga rifite amategeko yanjye mu mitima yabo. Nimugatinye gutukwa n'abantu, nimugatinye gutukwa n'izo nkotanyi, nimugatinye gutukwa, nimugatinye gusuzugurwa, nimugatinye gutotezwa. Mana, ikintu cyitwa ubwoba kirandure mu Banyarwanda nyabo, ikintu cyitwa ubwoba gikure mu bana bawe warokoye, babandi bakunamira, babandi bashaka mu maso hawe. Kuko inyenzi zizabarya. Zarabariye. Inyenzi zizabarya ni nk'uko zirya imyambaro. N'umuranda uzabarya nk'uko urya ubwoya bw'intama. Ariko gukiranuka kwanjye kuzahoraho iteka, n'agakiza kanjye kazagumaho ibihe byose. Ntundakarire ngo kuko mvuze inyenzi, ngusome ijambo. Ntabwo nari nzi ko inyenzi ziri muri Bibiliya. Kanguka wambarane imbaraga. Iryo ni ijambo Imana iduhaye. Nimwambare imbaraga, bakunda Uwiteka. Nimwambare imbaraga, bantu mufite umutima umenetse. Ijwi ry'Imana riri kumbwira riti, umutima wanjye n'urukundo rwanjye mbyohereje umwana. Nyina baraye bamusekuye, baramutemagura, baramwica. Uwo mwana wanjye muhaye urukundo, muhaye kwezwa, muhaye imbaraga, muhaye ubuzima, kandi nzamuhorera. Benshi Imana iri kunyereka bicirwa. Murahari Banyarwanda kazi muri mu gihugu, ntimukirengagize nk'abantu batari kwicwa. Oya, bari kwicwa mu byoho, bari kwicwa hirya no hino. Ngo kangu kwambara imbaraga, wa kuboko k'Uwiteka we kanguka. Iryo ari kubera isengesho. Kuboko k'Uwiteka kanguka, nko mu minsi ya kera, ya minsi yo ku nyanja itukura, ya minsi ubwo watabaraga ubwoko bwawe. Kanguka nko ku ngoma z'ibihe byashize. Si wowe se watemaguye Rahabu ugasogota cya kiyoka? Iyo ni imana nyamana iracyariho. Ikiyoka kiri mu Rwanda izagisogota. Haleluya. Rahahu uri mu Rwanda, Imana izamusogota, izamukuraho. Se kibi uri mu Rwanda, Imana yatangiye kumusogota, izamurangiza. Si wowe wakamije inyanja y'amazi maremare y'umuhengeri, ukarema inzira umuhengeri ku butaka bwo mu nyanja ngo abacunguwe bayinyuremo? Imana yaciye inzira hatari inzira, abera barambuka. Iyo mana n'Imana nyamana. Haleluya. Nuko rero abo Uwiteka yacunguye, haleluya, bazagaruka basubire mu Rwanda. Nizere ko uri muri babandi Uwiteka yacunguye ngo bazasubira mu Rwanda. Aho ubona Siyoni hashyira Rwanda, bazaza baririmba umunezero Uhoraho uzaba ku mitwe yabo. Narabibabwiye kuko ukwezi kwa kane igihe kigiye kugera ubwo Imana izaguhindura kukaba ukwezi kw'ibyishimo, kukaba ukwezi ko kunezerwa no kuririmba no gukubita umudiho. Bazagira umunezero n'ibyishimo, umubabaro no gusuhuza umutima bizahunga umuhashya. Umva icyo Uwiteka avuze.
njyewe ubwanjye bene data niba muje kureba turi muri Yesaya 51:12 njyewe ubwanjye ni njyewe ubahumuriza uri muntu ki yewe yewe wowe utinya umuntu kandi azapfa ntugatinye Kagame ntugatinye inkotanyi ntugatinye RPF ntugatinye umuntu uwo ari we wese wica umuntu wese wica ari munsi yawe ujye umureba umurebe igitsure ahubwo we ahunge uzi ko ufite imbaraga muri wowe zo gufunyanga ziriya mbunda zose ukazigira ubushingwe nta n'ikintu ukoze ubarebye igitsure gusa muri wowe ufite imbaraga zihasha intwaro izarizo zose yego ntugatinye umuntu uzapfa ntugatinye n'umwana w'umuntu uzahindurwa nk'ubwatsi ukibagirwa Uwiteka wakuremye ari we wabambye ijuru agashyiraho n'imfatiro z'isi maze ukiriza umunsi watinye uburakari bw'umugome iyo yitegura kurimbura mbese uburakari bw'umugome butwaye iki abanyagano b'ibicibwa bazabuhorwa vuba ntibazapfa ngo bajye muri rwa rwobo kandi ibyo kurya byabo ntibizabura reka dukomeze umurongo wa 15 iri ni ijambo ryiza iri ni ijambo rikomeye nitumara gusoma turasenga musubira inyuma muri rebe kuko nduwiteka umurongo wa 15 imana yawe ntera imiraba kuzikuka mu nyanja igahorera ndi imana ihorera imana izahorera buri raso ryose ryamenetse kandi irihorere inshuro zirenga eshatu imana izabikora Uwiteka nyiringabo ni ryo zina rye kandi nshyize amagambo yanjye mu kanwa kawe ngutwikirije igicucu cy'ukuboko kwanjye kugira ngo ntere ijuru rishya nshinge imfatiro z'isi nshya mbwire abanyarwanda nti muri ubwoko bwanjye imana izarema u Rwanda rushya imana izarema ubwoko bw'abanyarwanda bashya mbere yuko Kagame n'inkotanyi baza bagatera u Rwanda ntabwo twari tuzi kwiyahura icyari cyo njyewe sinari nakabona n'umuntu n'umwe cyangwa ngo numve umuntu n'umwe wiyahuye mbere yuko abo bazimu batera u Rwanda ntabwo twari tuzi icyo gushimuta bivuze njye ntabwo nari mbizi gushimuta ntabwo nari nzi icyo bivuze ariko ubu ngubu buri munyarwanda wese arabizi mbere yuko baza nta muntu wari uzi gutata icyo bivuze nta muntu wari uzi gutera ibyuma n'imihoro icyo bivuze oh mbega ingoma mbi mbega ingoma y'ikuzimu imana imana ihora imana yumva byose imana ireba byose nibanguke ikize abanyarwanda imana irakomeje iti kanguka kanguka byuka uhagarare we Kigali we byuka uhagarare we mu rwabo Rwanda Uwiteka yashomeje ku gikombe cy'umujinya we banyarwanda banyarwanda kazi mwanyweye ku gikombe cy'umujinya w'imana atari ukubera mwebwe abaturage ahubwo kubera kuzira abaturage babi umujinya w'imana wahawe abanyarwanda niyo mpamvu mupfushe urareba imva ziri mu Rwanda ukumirwa urareba ibituro biriyo ukumirwa imitako yo mu Rwanda nimva batwohereza amafoto tukumirwa ese icyo gihugu gipfusha kurusha Uburundi kubera iki gipfusha kurusha Uganda kubera iki
gipfusha kurusha Kenya kubera iki? Kubera yuko uburakari bw'Imana bwasutswe kuri icyo gihugu ni ibintu bikomeye cyane. Harakomeza avuga ngo wowe na shomeje ku gikombe cy'umujinya wanjye, unyoye igikombe cy'ibidandabiranya urakiranguza. Ni ukuri ibyo byarasohoye kandi biracyasohora. Mu bahungu yabyaye bose ntawo kumuyobora ubarimo, kandi mu bo yareze bose ntawo kumufata ukuboko. Umurongo 19. Ibi byombi bikugezeho, ninde uzakuririra? Imana ivitandiye kubwira abanzi. Kuba amatongo no kurimbuka n'inzara n'inkota ko biguteye naguhumurizane. Ibi ngibi nibyo byateye Abanyarwanda kuko banyweye ku gikombe cy'umujinya w'Imana. Abahungu bawe bararabye bagwa mu mayira abiri hose, nk'uko isasu igwa mu kigoyi, bijuse umujinya w'Uwiteka ari wo guhana kw'Imana yawe. Guhana kw'Imana yawe byabayeho mu gihugu iwacu. Nuko rero noneho umva ibi, yewe urengana ugasinda utanyoye vino, umva ibyo Uwiteka umwami wawe kandi Imana yawe iburana urubanza rw'abantu bayo ivuga iti: dore guhera ubu nkwatse igikombe cy'ibidandabiranya. Urabibona mu Rwanda Imana igiye gukuraho igikombe cy'ibidandabiranya. Iryo ni ijambo ry'Imana ryahawe muvandimwe dusengana, ryakire uti haleluya amina. Ahuri uti haleluya amina. Dore mwatse icyo gikombe cy'ibidandabiranya, aricyo gikombe cy'umujinya wanjye wari ufite mu ntoki, ntuzongera kukinywaho ukundi. Icyo gikombe gishaririye Imana yagihaye Abanyarwanda, Imana yagihaye igihugu cy'u Rwanda. Imyaka n'imyaka barakinywa, barapfusha, barafungisha abana babo, barashimutwa. Mbega igihugu kibi, mbega ubutaka bubi. Maze rero ikintu cya mbere kibabaza, ibyo bafiteho imitako ni ibintu twebwe tujugunya, ntitwabyemera. Wabonye imitako yabo? Imitako yabo ni amarimbi, imitako yabo ni imodoka zanditseho ngo detenize vans, imodoka zagenewe abanyururu. Iyo niyo mitako yabo, izo nizo ndabyo zabo. Uwiteka we, Uwiteka we, abantu barahuma bagahuma ku buryo bafata iby'ikuzimu bakazana bakabitaka mu gihugu. Turifuza igihugu gifite, kidafite vani cyangwa minibisi z'abanyururu. Mu gihe cya Habyarimana ntabwo nigeze mbona bisi z'abanyururu, nta modoka z'abanyururu zabagaho, kuko nta banyururu babagaho. Abanyururu babaga ari bake, babandi b'ibyihebe. Icyo gikombe Imana igikuyeho, yihe impundu ahuri, yibyinire, yiririmbire haleluya. Ugende uhasome muri Yesaya 51:22. 23 haravuze ngo ngishyize mu biganza by'abakurenganyaga, bakakubwira bati rambarara tukugende hejuru. Abanyarwanda barabwiwe ngo rambarara tukugende hejuru, rambarara tukwicira abana, rambarara dushimuta abana bawe, rambarara dukubite ubuhiri, dukubite intosho, dukubite agafuni abana bawe. Imana yavuze ngo ibingibi byose, ngo ibyo byose ngiye kubishyira mu biganza by'abakurenganyaga, bakakubwira ngo rambarara tukugende hejuru. Cya gikombe gishariye nabo bagiye kukinywa. Bizagenda gute Pasiteri Christine? Kuva mu ntangiriro hashize hafi imyaka ine mbwiriza, mvuze induru, ntinyaboneka. Abanyarwanda, Abanyarwandakazi, nimureke kwica.
kuva natangira kwigisha nababwiye yuko sinzi uko bizagenda, ariko narababwiye ngo bizaba kandi byaratangiye. Ukuri, uyu ni umwaka w'ukuri. Ukuri kwatangiye kujya ahagaragara. Ejo twabonye abana bo kwa perezida bajya ku mateleviziyo bakavuga, bakisanzura, bakavuga icyari kibari mu nda. Ibyo ni ibintu tutashobora no gutekereza mu myaka ishize. Umwaka rero utaha tuzabona ngo icyo bita justice, tuzabona icyo bita ubutabera. Ubutabera, ukuri kwagaragaye. Niyo mpamvu kwibuka bikonje, kuko bazi yuko ari uburyarya, bazi yuko ari show, bazi yuko ari imikino bari kuza bagakina theatre, kuko abicanyi kujya kwibuka se bari kwibuka iki? Ahubwo bakwishyiriye polisi y'isi, bakavuga bati twarishe twamaze abantu. Imana izabikora kandi muzabona. Hariho abazigemura bavuga bati twarishe, hariho abazigemura bavuga ngo twarishe. Sukwica barishe, barica, wongereho ibihekane miliyoni barica, kandi banaburiwe. Mana we turangije bene data dusengera ibintu twasengiye muri iki gitondo, twagize amasengesho akomeye cyane. Ariko hari unyinyibukije ati iyo verse yirangize neza, ngishyize mu biganza by'abakurenganyaga bakubwira bati rambarara tukugende hejuru, nawe ugatega umugongo wawe nk'ubutaka cyangwa nk'inzira y'abagenzi. Inkotanyi zarazaga zikababwira ziti nimuzana uyu mwana, ukamuzana bakamutwara, nimugire gutya, nimuduhe igicumi, nimuduhe amafaranga, nimugire gutya mukabikora. Ariko ibyo ngibyo bigiye guhindura. Imana izafata ameza yacurike, abari hejuru bazajya hasi, abari hasi bicishije bugufi bazajya hejuru. Muri iki gitondo kandi twasenze isengesho ryonyine Imana yakomeje kuduha cyane muri iki gitondo, ryari isengesho rivuga ngo mwibuke ko nabahaye imbaraga z'ubutwari. Muri Luka katurebe uko havuga, Luka 10. Dore nabahaye ubutware bwo kujya mukandagira inzoka zose na sikorupiyo n'imbaraga z'umwanzi zose, kandi nta kintu kizagira icyo kibatwara rwose. Ngo ariko ntimwishimire yuko abadayimoni babumvira, ahubwo mwishimire yuko amazina yanyu yanditswe mu ijuru. Mwebwe barenganywa, mwebwe mfubyi, mwebwe mwishwe batagatifu miliyoni na miliyoni muri mu ijuru mwishwe, ngo amazina yanyu yanditswe mu ijuru. Icyo nashakaga ko twibuka cyane ni uko Imana itubwiye ngo nabahaye ubutware, nabahaye power, nabahaye ubushobozi bwo kujya mukandagira inzoka na sikorupiyo. Muri aka kanya rero tugiye gukandagira inzoka. Inzoka Imana yatweretse dukandagira zari ngo imico ya karande, imico yazanywe na FPR iturutse ikuzimu. Iyo mico rero tugiye kuyifunga mu izina rya Yesu. Muvandimwe, rangurura ijwi, reka dusenge, reka shendrebo kohoyile barakasa. Reka dusenge. Oye bayandre bahaya na mayitili marondre bakashana makayara broko shakateka ha. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Iyo myuka mibi yo kwica, yo kurimbura, mu izina rya Yesu turayitegetse ngo nisubire ikuzimu. Turayinyukanyutse, turayiranduye. Imyuka mibi yo kuroga turayiranduye, tuyisubije ikuzimu mu izina rya Yesu. Imyuka mibi
yo gutata, yo kubeshya, yo kugirirana amashyari. Mu izina rya Yesu turayiziritse, tuyisubije kuzima mu izina rya Yesu. Imyuka mibi yo kwiharira, yo kwiba, yo kwifuza iby'abandi kugeza ubwo munabishe, mu izina rya Yesu myuka turayiranda wetikwe mu gihugu. Ariko ubwo dukora ibi ngibi, tubanje guhagarara mu cyuho, tuvuga ngo Mana ishobora byose, tubabarire ibyaha byose byakozwe n'Abanyarwanda, byakozwe na Leta n'abandi bose, kuva u Rwanda rwaba igihugu. Tubabarire, twejeshe amaraso ya Yesu. Turihanye Mana, twitandukanije n'ibyo byaha, kandi nk'abakuzi duhagaze mu cyuho turavuze ngo Mana tubabarire. Mwene Data, uzi ibyaha biba mu muryango wawe w'Abanyarwanda. Tangira ubyihane, tangira ubwihane. Ubwo dukomeza gusenga, turambitse hasi, dukandagiye imyuka mibi yose y'ubusambanyi, y'ubwomosegishuwariti, yo gutinga. Iyo myuka yose mibi turayikandagiye, tuyisubije kuzima mu izina rya Yesu. Ntizakore mu gihugu cyacu, ahubwo izajya gukorera ikuzimu. Imyuka mibi yose yo gusenya amazu y'abana b'Imana, yo kwanga ubwoko bw'Imana, yo kubiba amacakubiri n'amoko mu bana b'Abanyarwanda, iyo myuka yose turayiranduye, turayirambiwe mu izina rya Yesu. Nisubira ikuzimu. Banyarwanda, Banyarwanda kazi, randura, urabizi kundusha. Imyuka yose mibi yo gukenyura abantu, yo kubeshya, imyuka mibi yose yo kwiyahura no gutormentinga abantu, kubatorutira kugeza ubwo biyahuye, iyo myuka mibi yose turayanze, tuyikuyeho mu izina rya Yesu. Imyuka mibi myinshi yo kwica amategeko yose y'Imana, iyo myuka mibi yose yo gusenga ibigirwamana, kuraguza amahembe, za nyabingireka gushikisha abantu, iyo myuka mibi yose turayanze, nisubire ikuzimu. Dusabye u Rwanda rushya, dusabye u Rwanda rufiteho umwami Yesu Kristo, ruyobowe n'Imana, nta kongera gukora ibya sekibi. Mana ishobora byose, ganza, twizeye ijambo Mana waduhaye, uravuga bikaba, ugategeka bikaba, kuko uri Imana itagira rurema, uri Imana yonyine, Imana yihagije. Turagushimiye, Munyarwanda, Munyarwanda kazi, aho uriho hose, ugende ukomeze kwifatanya natwe aya masengesho y'iminsi 21 turimo, tugeze ku munsi wa 8. Ubwo turi gusenga, Imana ikomeje gukora ibikomeye muri iki gitondo. Yatweretse yuko ijuru riri gufunguka mu Rwanda, itwereka ko the gate of hell, cyangwa se za portail z'ikuzimu, ziri kugenda zifungwa, ndetse n'abamarayika bari bari kugenda basuka umuriro hande hari utwenge amadayimoni yajyaga agira gutya ngo ashake kwinjiriramo. Ubwo rero 2007 by'Abanyarwanda aho muri mukomeze musenge, babandi batunamiye abategetsi, babandi batunamiye babayari, babandi bahisemo urukundo hejuru y'urwango, babandi bahisemo kuba umwe, amoko aragatsindwa, turi ubwoko bumwe bw'Abanyarwanda, ntahutu, ntatwa, ntatutsi izongera kubaho, abahutu n'abatutsi n'abatwa bazashyingirana bakundane, ntawongeye kureba amazuru. Imana iri gukora bishya, ubwo rero ni ngombwa kwifatanya natwe muri iyi minsi 21 duse tubyuka saa 9 z'ijoro, tugasenga tukageza mu gitondo, abandi nabo bagafata bagahera mu gitondo bakageza ku mugoroba, abandi bagahera ku mugoroba kugeza mu gitondo, mbese turi gusenga 24 hours. Hey, hallelujah, nta kizabuza Imana gutabara Abanyarwanda. Kandi Habyarimana azibukwa nk'umubyeyi, nk'umuperezida mwiza, hallelujah. Kandi ikindi, n'abandi bose batibutswe
bazibutswe neza bazibukwa kuko Imana izategeka ko bibaho hazabaho true reconciliation hazabaho ubumwe nyabwo apana bwa bundi bwo kugenda bapfundika ibintu hirya no hino hazabaho amahoro hazabaho kwisanga nta munzi zongera guca kubaho indwara y'ubuhunzi Imana izayica mu gihugu kiwacu iri kurema u Rwanda rushya Imana iri kurema isi nshya ibyo ngibyo ntabwo bizatinda gusohora kandi mwibuka rya jambo rindi rishya Imana yatubwiye katubwira ngo uyu uku kwezi kwa kane mu gihugu cy'u Rwanda iteka ryose kuzibuka nk'ukwezi Imana yakozemo ibitangaza ikadukiza amaboko y'umwanzi ikadukiza amaboko y'urupfu Imana nihabwe icyubahiro sinzi zabikora gute ariko iyo abivuze irabitegeka iyo abitegetse birakoreka mukomeze kwihangana cyane kandi mwihangane mwishima muririmba indirimbo yishimwe kuko Imana ubwo yarangije kubivuga izabikora dutahe cyane Imana ibagirire neza iyi message uyisangize bose buri hose hari abapasiteri bagenda bafata izi message bakazumvisha amateraniro yabo n'ukuri rwose mubigenze gutyo mubisangize bose kandi no kuri YouTube ndabisa kuri YouTube channel mubisangize bose Imana ibaho umugisha naho utaha bye bye.